Abagenda bayembayemba nibo baduteje akaga, abikora batabikunze nibo baduteza akaga. Umva uburyo ushobora kwemeza umukire rero. Buriya umukire ntakaranga inyama, nawe ukaranga igufwa. Ntafiritiza agafiriti, nawe ukaranga igufwa. Mwese bazumva yuko mwakaranze kandi byagiye neza. Ubwo rero umukire ntazagukanga ngo wowe ngo njye ndakaranga, ngo wowe ntakaranga. Wowe gute utakaranga? Ariko gute? Ubwo icyo gihe yagucishamo ijisho. Nta bintu byo kugucishamo ijisho, kuko uba wamwemeje. Umukene rero, abakene nkanjye muri aho ngaho, mube mubyumvise neza. Aka niko gatekerezo keza. Naho buri munsi wajya uhora ujya mu manza ngo yakaranze, ngo birakunukira. Nkanjye buriya hirya tunyuranye ikaranga yabangamiye, ubwo nanjye nahise mpita gutyo akarama nkaranga igufwa. Kandi njyewe iki nzajya nkaranga buri munsi. Nshobora kugura iyi mifuka rimwe mu kwezi, amagufwa nkagabika. Buri uko dutetse dushyiramo igufwa rimwe, buri uko dutetse tunagamo rimwe. Igisubizo cy'umukene cyabonetse mwa.